Ntago nashaka. Ntago ntago ufite gahunda yo gushaka? Nzashaka. Shaka umugabo nta kibazo. Ntago nzashaka. Kubera iki? Ihangane reka kurira utubwire neza. Ihangane, sibyo? Gahunda mfite. Kubera iki utashaka umugabo? Abindimo. Ntago bikurimo. Kugeza ryari se? Kugeza mpfuye njye ntago nzigera nshaka umugabo. Eh. Kubera iki? Uracyari mutoya? Kubera ibikomere nagiye mpura nabyo mu buzima bwose nabayemo. Sinigeze niga. Umugore cyangwa abagore? Abagore nta mugore agira. Abagore gute? Ni benshi. Agira abagore benshi? Benshi abazo ahantu hose hari amazu hagiye hari umugore we. Nta cyiza nyine naba njya kumureba nk'umuntu ushobora no kumukumbura uvuga uti kuko ngiye no kureba n'abana najyagayo nabwo akanyirukankana kandi wenda ngiye kureba nk'abana mbashyiriwe na kanyirukankana rimwe nagiye no gusura abana harankubita nshiraho igitenge ngenda nanitse amabere mu muhanda kandi nagiye gusura abana mbese ubwo ikibazo gikemuka ari uko agukubise nta bindi nta makosa wakoze ntacyo yamukubisha nyine kuko atashakaga kuhava yavunitse akaboko yego ubu ngubu turi kuvugana umwana yavunitse akaboko ari ku ishuri yavunitse no mu gitondo tusha yampamagara mbwa ngo byagenze gutembura uko musobanurira ndaceceka aha nifuzaga ko tubonana na papa wawe yego twamubona yego twamubona twamubona yego ari he ubu ngubu ari mu rugo ari mu rugo yego injira mu modoka tugende Yes, Big Towners, I go by the name Back T, and this is Big Town TV. Icyo mugomba gukora ni ugukanda subscribe, maze tukajyana ku murongo umwe. Hano naje ni Kabuga, icyo tuzanye hano ikabuga ni nkuru y'umukobwa umwe akaba yitwa Peruth. Peruth afitanye ikibazo na papa we. Afitanye ikibazo gikomeye cyane kwa kundi mujya mubyumva ngo papa iyo yashakishije undi mugore ibintu bigenda bihinduka birahinduka kugeza aho yaduhamagaye aratubwira ngo mumbabarire muze mbabwire inkuru ibabaje cyane natwe turavuga ngo reka tuze twe twageze hano Peruth turaza kuganira ibintu byinshi araza kutubwira uko bimeze maze muraza kujya genga kuri commentary hasi muze kutwandikira mutubwire uko bimeze cyangwa uko mubyumva n'ibindi byinshi bitandukanye so kuba arimo gukurikirana Big Town TV umukobwa nguyu hano ngiye ngo murimo kumubona kakaba ari akanya keza cyane ko kuganira nawe Peruth makuru yawe makuru ni meza yes kutishimye mwise niko bimeza ego okay ntago duhora twishimye yeah ubuzima burahindagurika Ok, natwe waduhamagaye turavuga reka tuze tuganire nawe utubwire uko bimeze maze turebe n'iki twagufashe kugira ngo gahunda zigende neza sibyo yego biranyorohera cyane yego sawa sawa ok yes Peruth nifuzaga ko tuganira ukatubwira byinshi ni wowe ubizi utubwiye byaba ari byiza cyane ukadusobanurira neza ariko mbere na mbere turashaka kubanza kumenya Peruth ninde afite imyaka ingahe atuye hehe nitwa Mahoro Peruse ntuye muri Rwamagana mudugudu warubona ndi umukobwa mfite imyaka 21 yego okay ni byiza cyane ubana nande ndibana okay ababyeyi bari ababyeyi baratandukanye yego so kubera icyo wahisemo kwibana kandi wacyari mutoya cyangwa ufite umugabo oya nta mugabo mfite nahisemo kwibana mu buryo bwo kugira ngo mbone amahoro yego ariko hari igihe washaka umugabo nawe akagufasha kugabanya stress ntabwo nzashaka bakti nta mugabo nshaka nta n'uwo ntekereza kuzashaka bitewe na situation y'ubuzima nakunze guhura nabwo ntabwo nshaka rwose ntabwo nzashaka yego okay ahangaha tuzaza kugaruka nyuma ariko twifuzaga kumenya ese inkuru yawe imeze gute kuko waduhamagaye tubwiye ngo mumbabarire muze ari byo nshya tangira utubwire uko bimeze yego bimeze gute ikibazo mfite ubuzima mbayemo ubuzima butangoye ndikodeshereza ariko mu rugo ni hafi barahari na ba mama arahari ariko ntibabana mama arakodesha papa bamumaze nyine yacu
ariko kuba muri ayo mazu yacu abana na barumuna banje muri uko kubana na barumuna banje nubundi uko nabanaga nabo adahari yarashatse umugore niko n'ubu ngubu tubanye kandi nitwa ko nkodesha mu buryo bwo kuva mu rugo kugira ngo mbone amahoro twararwanaga keshi dupfa abagore mbese ugasanga njyewe ndi ikibazo ndabangamye kuko nabonaga ko ndi mukuru nkumva ko mbangamye biba ngombwa ko mpaguruka mu rugo ngo nkodesha hafi aho nzakurikiranira abana ariko n'ubundi nubwo navuye mu rugo nta mpinduka yabaye n'ubundi abana ndakomeza nkabitaho kandi tutari kumwe ku ishuri nkakomeza nkabakorera ibyo nabakoreraga kandi n'ubundi papa yitwa kahari kubera uwo mugore yazanye bikambangamira cyane cyane kandi ubona ko nkodesha nagakwiye kuba ndi mu rugo ndi kubakora ndi mu rugo nitwa ko ntakodesha yego papa si yatandukanye na mama Ryari papa yatandukanye kuva yatandukanye aciye n'umwaka wa 11 yego none wowe wavuye mu rugo Ryari Je kuva nava mu rugo n'umwaka ushize. Yego. Wahavuye gute n'iki cyatumye uva mu rugo? Kuva mu rugo nahavuye kubera narwanaga na papa. Impamvu zatuma gurwana na papa ni yazanaga nk'abagore. Ugasanga umugore azanye ndaturangana ntitwumvikane. Nkabona ko ari njyewe kibazo. Akesha ugasanga umwe aravuga ngo mpfuhira papa. Nje biba ngombwa ko mva mu rugo kuko nabonaga ari njyewe mukuru ndavuga nti wenda ni njye mbogamye reka mbogamire barumuna banjye ndebe ko bazabaho bitewe n'ubuzima twakuriyemo like umunsi wavuyeho wavuye mu rugo wasezere papa ngo nje ndahavuye byari bimeze gute n'iki cyane navuye nabi n'umuyobozi abinsa byarambwa ati ihangana uve mu rugo utazicana nasko wowe uhave ukurikiranira abana hafi ariko uhave nahavuye ubuyobozi buhari ari induro ari urusaku ku manywa ibintu ndabyikorera ndagenda byagenze gute kugira ngo uvuge ngo wahavuye nawe twari twarwanye yaransohoye nyine arambwira ngo ntagashaka ngo nta bagore babiri mu rugo umugore yari afite yari umwana kuri njyewe nkarara hanze kurya sindye nkatungwa n'abapangayi kandi nitwa ko mba mu rugo biba ngombwa ko mfata umwanzuro njya gukodesha ese nibyo wafuhiraga papa wawe Oya nago namufuhiraga hari byo buri atutumvikanaga. Yego. Gute. Akaba afite nk'uwo mugore bagateka inkono yabo natwe tugateka inkono yacu nk'abana. Yego. Nkabona nago nzabishobora. Yego. Nako numwe mwajyaga mushotorana nabo bagore ba papa. Oya, ntago twashotoranaga. Keje twabaga tutari kumwe ubwo wenda nka papa yataho ugasanga aratugerekeye. Tukitwa ikibazo kandi nta kibazo twabaye nkabona hanini ni njye ubagamye kubera ko abandi ari abana bikaba ngombwa ko njye mpaguruka nkajya gukodesha okay iya wakoze gukodesha byo ntago ari ikibazo wanakodesha ariko bigasobanuka wakodesheje gute mu zihe nzira umaze kuhava byakomeje gute maze kuhava narakodesheje bisanzwe nubundi abana bakaza nitwariye tukasangira bakakubitwa n'ubundi bya nakoraga ndi mu rugo nkakomeza nkabikora kandi ndi muri geto nkodesha hamwe na hamwe bakajya kwa mama bakararayo n'ubundi birakomeza bibuho bibuko nguko ntacyahindutse ni nkaho ubwo nasa nkaho namuhaye rugari kuko nibwo byarushijeho yego wahavuye ujya gukodesha wenyine abana se bo byagenze gute abana narabahagumije numvaga ntashaka kubajyana kuko papa yari ahari nabanaga nabo papa adahari yarashatse umugore yaragiye mu mutara mbana nabo igihaje rero azanye uwo mugore biba nabi mbwira ngombwa ko ari njye ugenda abana ndabasiga basiga kwa papa yego basigarane na papa okay we waragiye uragenda urabasiga ariko imibanire yabo bana na papa bimeze gute ntabashaka gute ntago abashaka kuko yabirukanye ngo umwe ajye kwa mama ngo ndaze mu rugo niyo mpamvu nabahamagaye ndeya narara no hanze yabirukanye ryari yabirukanye ejo umuto yaraza ajya kwa mama mukuru rero waranga nuko kwanga niko yamukubise nyine aramuvuna yamuvunye gute yamukubisha nyine kuko atashakaga kuhava yavunitse akaboko yego ubu ngubu turi kuvugana umwana yavunitse akaboko ari ku ishuri yavunitse no mu gitondo tusha yampamagara ambwira ngo byagenze gute mbura uko musobanurira ndaceceka okay amaze kubirukana
nicyo cyemezo wafashe amaje kubirukana cyewe nashatse kumushyira ku karubanda nahamagaye kuri ribu barambwira ngo ningende ngo nakenge icyemezo mu mudugudu ngo njye ku kagari ibyo nta kintu byamara n'ubundi ni bya buri munsi yego so iki kubabaza cyane niki iki mbabaza cyane ndakodesha muri uko gukodesha n'ubundi ndacyaba tunze kandi ntari no mu rugo ndacyabishyurira amazu arahari yakabishyuriye ntago abishyurira nk'uko bikwiye ahubwo amafaranga arayafata akajyana muri abo bagore njyewe kuko ndi gukodesha nayo mbonye nkabahahira nkabishyurira kandi bafite se na nyine yego wowe usanzwe ukora iki nta kazi gafatika ngira ni ugushakisha nk'uko kose biravuna cyane abo bana se barira gute ni mbo dufite akazi amasomo njyewe iyo bisanze bohereza kwa mama iyo byakuvanze ubohereza kwa mama oke bo bafite imyaka ingahe afite 16 mutoya undi afite 18 so wasabaga ko tugufasha iki icyo nasabaga ko bamfasha gusubira mu rugo nk'ibyakunda kuva gihari n'ubundi turarwana ubufasha ni ukwenda abana babona uko babaho yego ari mama arakodesha ntacyo afite cyo kubaha none nanjye nkodesha ntari mu rugo nanjye nta kintu gifatika mfite yego papa impamvu akubita bariya bana ni iyihe ni abagore barimo umugore cyangwa abagore abagore nta mugore agira abagore gute benshi agira abagore benshi benshi abazo ahantu hose hari amazu hagiye hari umugore we uwo batabanye uwo babyaranye uwo batabyaranye yego afite abagore bangahe mana nago nabo barape yego ni benshi yego noneho ni papa ukubita abana cyangwa ni abagore bakubita umugore abateranya kuri papa papa ntaze yumva abana akaza akubita abana bakabigenderamo yego bagakubitwa yego so birakubabaza cyane njye birambabaza noneho njye naranahagurutse ndanahava ntabahahira ntabishyurira amazu arahari ari njyewe simfata amafaranga y'amazu ari mama ntayafata amafaranga arayafata akayakoresha icyo abashaka nk'ubu ku ishuri nta mwana n'umwe wishyuriwe kandi amazu ahari afite amazu angahe hari imiryango 10 ikodeshwa n'inzu n'ibyumba 3 yego iyo yose ni iy'umuryango yego mama wawe se niwe mugore mukuru yego niwe w'isezerano ariko ni uwa kabiri ni uwa kabiri yego gute se akaba w'isezerano kandi akaba ari umugore ashatse uwa mbere barananiranwa babyarana rimwe ashatse mama nyine niwe basezeranye mu mategeko yego so iyo mitungo yose ya papa ntabwo mushyaho kumusaba se papa wagerageje ukajya uvanamo akantu gato gato natwe tubone ubukode tubone amafaranga yo kwishyurira abana amashuri n'ibindi n'ibindi ntabwo byakunda tuvuga ngo tuzagende ngo tuzane mama ngo abyicaremo mama wese wigeze kumusaba ngo mama papa twavuganye yarambwira gutya na gutya tugende tujye kubivugana bitewe n'uko yahavuye ntabwo yahagaruka yavuye gute nyine ni imiserero nk'iyo barwana benda kwicana ntabwo yahagaruka yego noneho ni iki cyatuma uvuga ko papa afite abagore benshi ni uko mbabona hari abo babyarana hari nabo batabyarana yego abazana bose mu rugo yego ubu ngubu bafite abagore bangahe bari mu rugo mu rugo ubwo hari umwe hari n'undi uba ku yindi nzu nyine dufite ni benshi mbese aho ashatse niho ajya wari watubwiye ko aheruka kuzana umugore mutoya mungana imyaka uwo niwe uhari niwe nyine ubwo niwe uyoboye kuko ari wowe wabakubitishije yego niwe uhari murangana cyangwa uramuruta nk'aho tungana yego aricyo ufite imyaka 21 21 uyu mugore se mujya muvugana oya twavuganaga ubwo nta kibazo mwavuganaga byaje kugenda gute kugira ngo mudakomeza kuvugana ni uko kubitisha abantu wigeze se kumuganiriza ntabwo namuganirije kubera iki iyo ngiyeyo ahita agenda iyo habaye nk'ikibazo nk'abana nk'uko nguko bakubiswe
nubu nagiye ahita mukingirana mu nzu bahita bagenda noneho mu kugaruka nje bwa kabiri mpasanga papa twenda kurwana mpita ngenda kuko nta muntu n'umwe wari uri mu gipangu ndagije mpita ngenda uwo mugore w'umushaka nyine ahita mukingirana agenda umugore niwe wakingiranye papa wawe papa niwe wamukingiranye aragenda kugira ngo ntamubona kuko nagiye mfite amahane nshaka kumubaza icyatumye akubitisha abantu so umugore niwe uri mu nzu yakingiranye na papa wawe papa wawe yari he ari mu rugo ibyari byo byose yego mama wawe mama nawe ariwe ariwe yego nje nifuzaga ko twashaka mama wawe tukaganira nawe akatubwira uko bimeze mama mwamubona twamubona yego papa wawe papa nawe sinzi nawe mushobora kumubona kuko umwana hagera nawe mukamubaza impamvu yirukana abana Tega nanjye yaranyirukanye kandi sinabyariye mu rugo nta mugabo nashakiye nta n'umwana nahabyariye nanjye yaranyirukana mukanamubaza n'igituma nanjye yanyirukanye yego nawe yarakwirukanye none se ubumba mu rugo ndakodesha n'ukodesha n'abana kandi amazi ahari washakishije umugabo se akagutura hari igihe umugabo yakumara stress mu ubu se nshatse bikamera nk'uko papa na mama bubatse ubu sinaba nteye agahinda abana banjye ntago nashaka Ntago ufite gahunda yo gushaka nzashaka shaka umugabo nta kibazo ntago nzashaka kubera iki ihangane reka kurira utubwire neza ihangane sibyo ndafite kubera iki utashaka umugabo abindimo ntago bikurimo kugeza ryari se kugeza mfuye njye ntago nzigera nshaka umugabo kubera iki macyari mutoya kubera ibikomere nagiye mpura nabyo mu buzima bwose nabayemo sinigeze niga imyaka nakagize kugira ngo nige nareraga abari umuntu abanjye natangiye kubana nabo mfite imyaka 12 mbana nabo ubuzima bwiza rero nigeze mbona ku buryo navuga ngo nashaka umugabo maybe ibyiza wabibonera ku mugabo aya nabyo kubera iki se birashoboka ufite imyaka 12 wareraga abarumuna bawe babareraga gute kuko ndimo kwibaza ni ibintu bigoye umwana w'imyaka 12 kurera abandi bana ni abaturage badufashaga dusobanuye neza ukuntu babafashaga nyirumva habayeho gutandukana buri wese acukwe mama acukwe na papa acukwe umva nitwe twasigaye mu rugo se twari kubaho gute icyo mama yabonaga yaraduhaga n'abaturage bakaduha papa yari yarashatse uyu munsi mwavuganye na papa wawe ntabwo tugeze tuvugana ariko wagiye ahantu nagiye turavugana ariko ni ukurwana nyine nta kindi yego okay nje nifuzaga ko dushaka mama wawe kwanza dushake abo barumuna bawe dushake na papa wawe kuko ntabwo tujya tunanirwa na Big Town TV reka tugerageze nibidushobokera tukababona abo bose byagenda neza cyane sibyo mwababona ya tugende aguruka tugende nta kibazo papa wawe nimubona n'ubungubu wamubwira iki nge papa mubonye namubaza ikintu gituma atadushaka nk'abana be ntadushaka usibye narahavuye abana ari kubirukana ngo nibagende niba ari abagore abashaka ubwo twebwe yaturekera hariya nk'amazu yacu mama yadusizemo nabo badusizemo bakagenda agashakira abagore ahandi kwitunga turabishoboye kuko n'ubundi nabareraga imbogamizi wenda mpura nazo nuko n'ayo mashuri nibyo atya tasa cyangwa ntabwo ujya uganira na papa umubwiye ngo papa twaganira gute se namubonye na yakunze ntabwo ajya akunda ko mubonana twabonana gute se twaganira gute ugiye nko mu rugo iwe ugakomanga ntabwo twaganira kubera iki cyangwa uramutinye ntabwo ujya umutegesha nese ubwo namutinye ari papa ntacyo adutura umujinya w'uko wenda atabana na mama katubwira ati nimuzagira amahoro uko mama yagarutse mu nuko mwamuzanye mu rugo mama twabimukoze ati ngiye nzarinda mpfa ntagarutse aho ngaho ese papa wawe akunda mama
acashaka kwagaruka mu rugo. Kugaruka mu rugo ni yanduru nyukurwana no kugira ngo bagurishe nta kindi. Eh ariko arabishaka ko mama agaruka mu rugo. Ashaka ko bagurisha nta kindi ashaka mama rero yarabyanze. Natwe twabonye ubuzima buducandutse mugati niyemera bagurisha wenda turabaho neza mama arabyanze. Kubera iki se mama yabyanze? Ntago yabyemera. Sasa imitungo ni nsisi ya mitungo y'ababyeyi igomba no gufasha abana akwice se ubwira ntago idufasha pe ehe ana kimwe n'ubundi nshishuro abana bariga ntibiga basa nk'abatiga yego ni atari rwose noneho mama wawe ariko murabonana mama turi bubanane mujye mubonana mukaganira ni atari rwose. Numa se afite izi gahunda. Ntabwo nzi icyo atekereza. Yego. Ni hehe kwa mama? Ni hariya. Hano? Yego. Katumugere utumve uko bimeze. Ariko icyo ugomba gukora ni ukuganiriza. Ni hano? Yego. Komanga basi twinjire. Odi. Karibu. Iriye mama. Niriwe neza. Amakuru. Ni meza. Tukabasuye. Murakoze. Shakoze tukicara hanze tukaganira. Uri mukobwa wawe? Yego. Hano twicarire hano tuganire gatoya. Yego. Ya. Hano nta kibazo. Nawe icara hariya. Mama. Karani. Amakuru ya hano ni meza turaho nyine kumudusanze turaho ya mama impamvu twaje kukureba uyu munsi n'umukobwa wawe yatubwiye byinshi afite umubabaro mwinshi cyane ngo ikibazo cya papa we sinzi ibyo uzi wowe bimeze gute cyanze cya papa we birababaje bitewe n'agahinda yababwiye ni ukuri ndi mama w'uyu mwana iyo ni imfura yanjye papa wabo ndahangaha ku muntu wangiriye neza hasi n'umugabo tubyarana abana bane rero igihe kigeze nyine kageza n'abandi bagore byagera nijoro akarara aradukubita n'abana agera naho kutwicugurira abana dusanze ni umuturanyi nahungiyeho abana nabasize mu rugo nyine ariko akaba ari wa muntu ushaka abagore buri munsi ariko uburyo abana babayeho ni inkoni ziyatunga bitagira ate nuko nyine kwishyura iryo shuri uyu mwana yamubwira ati amafaranga y'ishuri agakubita ntekereza n'ikibazo cyaba cyabayeho ku mwana yamubwiye ati badutumye amafaranga ubwo rero kubera amafaranga abona yishyirira muri ayo bagore be rero abana gahuragura nyine ubwo uyu nguyu yageze aho ari mu rugo kuri uyu muturanyi nyine munsanzeho mucumbikiye nuko ariko abana nyine nta buzima bwiza bafite bagira ngo nibaje n'aha naho akabasanga akagukubita ikibazo cyanjye nakigejeje mu buyobozi ubuyobozi ikibazo cyacu burabuze ariko nyine abana nta mibereho bafite kubera se ni umuntu w'indaya abana babajura abo bagore nyine abafite mu rugo umwana akuryamiye ikosi ubwo iyo atabonye nyine uko murabona uku nguku munsanze ndahinguye ubwo iyo ntabonye icyo ngaburira abana na mukuru wabo iyo atakibonye ngo nyine bajya mu nzu bakaryama kandi se afite amafaranga afite amazu akodesha n'ahandi yagiye agura nyine agashyiramo indaya zibereyemo ubwo nyine amafaranga yabaho kugira ngo yishyurire umwana cyangwa amugurire umwenda ahubwo yata kuri abo bagore umwana yagira ngo aravuze rero ati nkagukubita ati cyangwa nzagukurikizaho nashyize nyoko si uwa mbere nirukanye si n'uwa kabiri ati namwe mbigenda abana bakarara hanze rero basembera ni muri ubwo buryo kubera icyo uvuga ko ari indaya cyane biragaragara ahubwo udahongesheje n'amagara nuko kwica yakwica kuko iyo umugore nyine yamugiyemo gutyo ni indaya bizwi n'umurenge bumva nta bantu batamuze ni indaya cyane byibura nabi indaya kuko anabazana mu rugo akabatunga
urumva hari abo yabyaranye nabo hari abo yubakiye amazu kuri rero ngeze aho mbonye nzahata ubuzima nahangaho umuturanyi nyine ahantu nsanze nicaye aha ni umugira neza nyine wacumbikiye nyine mu buryo bwo kwanga ko ndara hanze n'umuturanyi mujye gutandukana byagenze gute mwatandukanye gute ngo turatandukana mu mategeko yari agiye kunyica nyine akageza kibuke rero akubita saa saba za nijoro cyagiye nta muntu uri bukunde mbese ni ihohoterwa ry'abana cyangwa se ry'abadamu rikorerwa udashobora kumenya ufata umwana agakurura nk'umukamba wenda gutya agakurura amatwi ntabwo byoroshye biranabaje biteye n'agahinda umunsi basi uva mu rugo uza hano kuri iyi nzu byagenze gute nyine icyo gihe nyine yaranyirukanye nyine ndagira ngo ntashaka ngo mu bagore ashaka njye sindimo ngo nyakatsi ngo nyine ngo iyo batayishenye ngo barayitwika ubwo rero niko namuhunze kuko nabonaga ngiye guta ubuzima bwanjye cyenda kunyica ubwo rero ndamuhunga umaze igihe kingana gute mwatandukanye cyangwa uvuye mu rugo kuko ntabwo muratandukana na mu mategeko imyaka icumi rwose imyaka icumi kuva icyo gihe ntabwo muri abana ntabwo murongera kubana ya kubera iki se wafashe inzira uravuga ngo ngendagiye kuko kubana nawe ubona umubujije umutekano mbese ni ugutungwa n'inkoni akagukubita paka utiyanuye wowe ngo ugiye ugende no gupfa wapfa kandi muri ubwo buryo nigendeye nyine ndamuhunga yakukubitaga cyane yigeze kugukubita akagukomeretsa cyane cyane n'amenyo akayakura ahubwo byagenze gute agukomereka nyine ni uko nyine arakubwira ati genda iyo akubwiye ngo genda aba afite undi mugore ashaka kwinjiza umugore aragukubita akakugahagurutswa n'inkoni afite abagore bangahe ubu ngubu ntabwo abagore afite ntabwo wababara benshi cyane ni ukuri ni benshi nka batanu batanu bararenga icumi yewe reka wenda dufatire ku icumi kuko nyuma yanjye amaze kwirukana batatu ariko ubu tuvugana abandi abafite impande n'impande ari nk'iyo mpamvu akubita abo bana nyine mbese abafata nk'aho atarara atababyaye kandi ababwira ngo nibagende ntaho bajya ari njye murabona ahantu ndi ari mukuru wabo nawe nyine ni uburyo bwo kugira gutyo ntaho tujya mbese aba yumva ko aha bayohereza abantu si impazi uwo mukobwa wawe yigeze kumpamagara kuri telefoni arambwira ngo hari undi mwana yigeze kwiyahura wanjye arya bimeze gute ninde wiyahuye ni umwana nyine wabaga mu rugo we byagenze gute nyine ni ubuzima bwatumye agenda ya so mama wawe mwabyaranye abana bangahe na papa wawe yewe twabyaranye bane abana bane ndaho batatu sigaye batatu uyu nguyu na ba bandi babiri bose ni abakobwa bose ni abakobwa none mugiye gutandukana n'umugabo abana mwafashe umwanzuro umeze gute mu kureba abana cyangwa kurera abana na n'ubu ndakiyambaza ubuyobozi kuko ntabwo birarangira nagiye kumurinda ikibazo cyacu kiriyo kubera ko nyine mu ndebe uko uhita ubona amafaranga urabona ni igihumbi dukorera ngira ngo mbone ibihumbi icumi umurenge yambwiye ati tanga ibihumbi icumi by'igarama ujya mu rukiko mugihe rero ntarayabona ndimo ndi kuyashaka kugira ngo njyeyo binashobora kurera abana banjye ariko n'ubundi abavuga ati ushaka kumena akamaraso azaza aha ngaha abaturage bose barabizi aho dutuye uburyo rero bwo guhungisha ubuzima umuntu akamuhunga inyuma yo kwimuka no kuba wamuhunze ni izihe ngamba ufite njyewe ingamba mfite kuko ndashaka nyine kugira ngo nyine ndebe ubuyobozi ku buryo bwamfasha nyine nkaba nagera nk'ahantu wenda nicana n'abana banjye kuko babayeho nabi nk'umva uwo yamwatse hemene rivari aramukubita amuvuna akaboko ngo azasanga aho nyine ari ngo undi ngo ajye ari uyu ari njyewe kandi twese ibyo bintu n'ubundi twabiteye amaboko tubishaka urumva mufite inzu zingahe dufite inzu ifite nk'imwe mbese hari n'amanegisi n'imiryango igera nko ku icumi
Yose arayikodesha. Yose arayikodesha. Amafaranga avamo nta nubwo mujye muyasangira. Reka reka reka. N'umwana kurya bari ikibazo nyine nuko. Yose arayikodesha. Umwana wawe uyu nguyu turi kumwe yahavuye vuba ashize nk'umwaka. Nuko nguko yatubwiye. Kubera iki se utamubwiye ngo ngwino twibanire? Nubundi ni nk'umukecuru nawe mbese baturanye nawe utishoboye mbese aravuga ati ubundi najya nkuzanira amazi nabo nta kibazo nawe ni umuvandimwe ntitwabanye nabi nta kibazo. Tujye tumukuganira nawe aratubwira ngo iyo bamubajije papa wawe arababwiye ngo mugende muzane mama wanyu hano. Bigaragara ko papa wabo aracyagukunda. Oya ntabwo nkunda n'uburyarya kuko n'ubu tuvugana amanutse abantu duturanye bo barabizi kuko n'ubundi nahavuye n'ubundi nenda nko gupfa mpengutse yo wajya kubona ukabona nyine yeguye nk'ikintu ku buryo n'umuhora ufite yahita ntema ibyo byarabeshya ni umugome cyane nta rukundo rurimo kuko namwe mugezeyo wenda mukareba n'uko n'abana cyangwa se no mu gipangu abantu barimo namwe mwabyiyumvira ni umugome cyane ku buryo tumwegere tukamubaza twebwe ntabwo yadukubita oya ntabwo yabakubita yana batinya kukumwe muri abanyamakuru ntabwo yabakubita ni umuntu ugira agahararo cyane kandi iyo aguhararutswe no kukwica wapfa utiyanuye peruthe harya ubushize uganira na papa mubwira kuri ibi ngibi akakubwira ngo mugende muzane mama wanyu byari bimeze gute inzara ikatwica tukavuga ati naduha amafaranga yo guhaha akatubwira ngo nitugende tubwire mama ngo aze bagurisha ngo nibwo natwe turabona amafaranga yo guhahisha mama iki kintu cyo kugurisha bimeze gute aya narabyanze warabyanze impamvu wanze kugurisha ni izihe ntabwo nabona ukuntu ari kongerera abana kereka ubuyobozi ni butugabanya nkabona aho nzarerera abana banjye agafata ibyo akabijyana muri abo bagore be nanjye nkabona aho nicara n'abana banjye niyo mpamvu nabyanze nta gahunda ufite yo kugurisha niyo yanabikora nanamurega kuko ntabwo yemerewe kugurisha n'umurenge warabimubujije noneho bizagenda gute nawe abyanze ariko kuko inzu zirahari amafaranga arinjira ariko nta kintu yabafasha akomeje kubyanga kugurisha bikaguma kuri ariko akabigumana ntabwo ubona ko muzaguma mu gihombo oya ikibazo n'abana ariko Imana igize neza abana wenda yaba yaranabishyuriye wenda bakarangiza n'amashuri buryo umuntu akuza ashaka imibereho hakaba yabaho niho yabihamana gusa nuko mbona ari kwitura n'aba bana uko yatugiraga niko mbona n'abana ari kubagenza kandi umwana we nta cyaha afite nta wundi arajya kwa kaminerivari niwe agomba kuyaka ubwo rero gukubita akavuna ngo nibagende baragenda se bagehere uyu mwana bakubise bakamuvuna mwabonanye ntabwo ndabonana nawe kubera iki nyine nari ndimo nyine nari nagiye guhinga ahantu kure ariko ubu nyine nari ngiye kumanuka ubu ngiye kubona ngo namuraje noneho bakubwiye gute ngo yavunitse yakomeretse gute nyine yambwiye nyine ko yamukubise ngo bari bavuganye nyine n'umugore wa mu rugo nyine ubwo ni umugore we ubwo nyine mu bigaragara ntago ashaka ko abana babaho ngaho ababwira ngo nibagende bajye kwa nyina kandi murabona aho munsanze aha ngaha no mugira neza nyine wancumbikiye ejo navamo iwacu ni kure sinaha ubwo rero niyo mpamvu nanjye narindiriye aha ngaha munsanze kugira ngo ubuyobozi nyine buzampeshaho kuba kuko amazu turayafite nubwo andi yayagurishije ariko aho harara perusi yatubwiye ngo papa wabo yazanaga abana abakobwa bakiri batoya abandi na peruthe aruta imyaka nibyo arabazana ni ukuri nta mwana atinya nta mukecuru atinya mbese arasimburana cyane nanjye natwe byaratuyobeye nanjye ngenyine n'abaturage bose byarabayobeye n'ayahe mahere yakoresha kugira ngo abone abo bakobwa baburije nyine n'ayo mafaranga nyine ni uguhohotera abana urabyumva niba umwana abayeho mu buzima bubi ubwo nyine akayaboneka akayabaha
aho kwita ku bana be akayajyana muri abo nyine nuko muheruka kubonana ryari na papa w'abana n'umugabo wawe kuko n'umugabo wa masezerano ya niko hasize imyaka ibiri kuko nane cyo naba njya kumushakaho kuko nyine nta cyiza nyine naba njya kumureba umuntu ushobora no kumukumbura uvuga uti kuko ngiye no kureba n'abana najyagayo nabwo akanyirukankana kandi wenda ngiye kureba n'abana mbashyiriwe nakanyirukankana rimwe nagiye no gusura abana harankubita nshiraho igitenge ngenda nanitse amabere mu muhanda kandi nagiye gusura abana icyo gihe muheruka kubonana mwaganiriye gute n'iki mwaganiriye ku bijyanye n'abana n'ibindi byose n'imitungo na cyane cyane kurera abana basi n'abariya bari ku ishuri bakabona izo minerivari gusa nyine impamvu no gukubita abo bana nyine kenshi na kenshi ubwo duherukana muri uwo myaka ibiri yari yazanye abantu baje kugura aho ngaho ntabizi abakiriya baje rero amamugaye ndamubwira ibintu ntabwo byashoboka yewe nashatse ahantu ho kuba ntabwo nashatse ahantu ho kugurisha ntabwo imana yari idugiye neza ngo iduhe ahantu ho kuba usange turirwa ducumbika kandi twari tubabona rero mu bigaragara abo bana bari kuzira iki yuko ntagurishije ngo abone ayo mafaranga yijyanire mu bagore ubwo nyine ni ihohoterwa ryo mu cyaro namwe muraryumva ngo ntaho bazamurira ntaho bazagera bate muri abo bagore be hari abo mwigeze kubonana barahari byagenze gute abo mwabonanye abo twabonanye nyine hari uwo twavuganye witwa mamisindi ari nawe babyaranye umwana w'umukobwa abo muri iyi minsi nawe yaramwirukanye gusa icyo apfa n'abantu ni ugukubita nta kindi ni ugukubita kugira ngo agire aragukubita ku buryo aragukubita amaraso akava mu matwi aragukubita amenyo akayakura ni umugome cyane kuri iyi si nawe ntiwakwifuza kubana nawe ari wowe arakubita rwose arakubita akaniga kandi agukubita saa munani z'ijoro saa saba z'ijoro ku buryo nta muntu uba ukigenda nayo makosa se yatuma akubita gutyo ni ubugome bumurimo kuko nta cyaha uba wakoze ntaki gusa niba umubajije rasoye cyangwa ukamubaza n'amafaranga gutyo ngo shitani iri muri we nyine ihita imwereka ko aragukubita aho ugera upfuye n'utiyanira ubwo urapfa nawe impamvu yagukubitaga ni izihe zatumaga gukubita kunkubita nyine ni nk'uko nyine ushobora kumubaza uti rasiyo cyangwa se wenda mbere wanguriye akenda nambaye ubusa mbese ubwo ikibazo gikemuka ari uko agukubise nta bindi nta makosa wakoze ntacyo so bigaragara ko akunda abagore agakunda no gukubita cyane nta n'ibindi biba muri ibyo bintu bibiri byonyine ok nk'umuntu mwabyaranye abana batatu mwarakundanye of course ntabwo ujya umukumbura ukavuga ngo umugabo wanjye ndamukumbuye reka basi mfate agatelefoni muhamagare oya ntabwo namukumbura ahubwo ndababara kubera ko ubona abana bangana gutya akakwirukana nta cyaha wakoze none abana nabo ari gukubita kandi abana bo nta n'icyaha bakoze naho bagikora yego wabahana ariko afite umwuka mubi kubita abana ngo bamwatse amafaranga ngo ntibajye kuyabaza nyina bareba namwe aho musanze aho umuvandimwe yacumbikiye ubuse koko abonye amahirwe yo kubona kino kiganiro kuko ntabwo muherukana amagambo yawe cyangwa n'icyo ushaka kumubwira azabirebere hano kuri televiziyo icyo ngiye nshaka kumubwira nareka ubugome afite kuko umubiri nawe umubiri afite ibyo akorera abantu nawe imana ibimwituye ntaho yabishyira nareka ubugome afite muri we abane n'abana neza niba abagore abanza ariko abana amenye ko ari umubiri bavuye mu maraso ye harakubita ntamenya ko ari umwana yabyaye nta mpuhwe agira ntareka ubugome buri muri we rero abagore wenda azaba ajyemo ntawe uzaba amuza ariko arera abana neza niba umwana amwatse ikintu amenye yuko nta wundi arajya kucyaka
ko turi kumva ngo mu bana bawe bose nago bakibana na papa wawe uyu nguyu nyine yabaga mu rugo noneho ariwe mukuru urabona ko ari inkumi areberera abagenzi abarumuna be akabatekera hageze aho rero ubwo akajya yinjiza abagore akavuga ngo nasohoke nasohoke umwana ate se akagenda ati duhe ibyo guteka mujye kubibaza nyoko aho ari ntimuhaza bigatuma rero abana bagira agahinda uyu nguyu nuko ageze aho rero hari umukecuru batoranye ubwo ni hari n'ubundi ni nko mu rugo umukecuru nyine udafite imbaraga akamuvomera amazi umukobwa wawe yakuze ntabwo mwigeze kuganira ukamubaza ngo ese uzashaka ryari ku bijyanye n'umugabo gushaka ni amahirwe cyangwa se igihe kigeze ntago wavuga ngo urahita ushaka ushobora gushaka imana itanze umugisha ariko mu gihe nyine bitarabaho ntago wahita ubyiyahuramo kuko haba cyane abanareba nuko natwe tumeze n'ibyo se yadukoreye akavuga ati subunge nshatse bikamera nka kuriya kuko murabona ubuzima mba ndimo nawe rero urumva ko adashobora kugira umutima wo gushaka bitewe n'ukuntu ngo ni uko nguko twamubajije ngo uzashaka umugabo byose bituma anarira bimuteye agahinda kubera babona papa wabo ibintu akora kandi nawe ari we byagutera agahinda ubireba gusa nuko wowe utazi ahantu atuye nawe uhatuye byagutera agahinda rero si tugushakira umugabo dufatanyije na mama tugushakirabarumuna banjye nawe gushaka bizaza nyuma ariko hari igihe wabona umugabo mwiza akagufasha ukabarihira bakiga bakarangiza yes uwo mugabo naboneka abanza amfashe mbarihire nanabagaburire nzagende meze neza yanagufashe muri kumwe mubana nzashaka reka tugufashe dushake umugabo mama dufashe umukobwa mama ku muntu ukeneye kubagira inama cyangwa kubafasha muri ibi bibazo byose muri guhura nabyo yababona gute tuba duhari nta kibazo ntabwo turabona n'aho tuba ari uyu murenge wa muyongo nyine n'aho tuba nta handi ntabwo dukunda kugenda cyane iyo twakoreye ubuvugizi gutya abantu bareba bino biganiro byacu ni abantu b'ingeri zose hari abayobozi hari abantu mbize hari abantu bafite byo gufasha ariko bakavuga ngo bari abantu njyewe nabafashe gutya na gutya na gutya nimba ufite nimero za telefoni zitange hano baraza kuguhamagara bamenye icyo bagufasha urazifite zivuge nta kibazo biremewe kabisa 0 7 8 1 26 1 2 dusubiremo 0 7 1 26 1 2 niyo nomero yanjye murakoze cyane mama namwe murakoze yes nk'ubuyobozi urabusaba iki rero ubuyobozi icyo mbusaba bwadufasha nyine ni nk'uko nguko abana bacu urabona babayeho nabi nubwo ndi umukene bwose ariko ntekereza ndi kumwe nabo ntekereza ko izo nkoni baziruhuka nkaba nabona nk'ahantu nyine nabana n'abana banjye nk'umubyeyi bakamvomera amazi aho kugira ngo saba kubita izo nkoni bakamfasha nibura muri ibyo bintu twashakanye nanjye nkaba nabonaho nyine aho nanjye naba nkabanamo n'abana banjye nubwo twagabana gatwara ibye nanjye nkabonaho mbana n'abana banjye bakaruhuka izo nkoni icyo nasaba ubuyobozi Peru uri kumwe na mama ni iki wakongeraho ntacyo abana bari hehe twababona gute ndashaka kureba uyu nguyu bakubise ni hafi ni hafi hano dushobora kugenda n'amaguru twatse imodoka byadufata nk'iminota ingahe kugerayo minota 5 ntabwo ari kure cyane
tugende none tujye kureba abo bana turebe uwo nguwo bakubise maze nituvangaho tugerageze dushake papa wawe. Mama niduhura na papa wabo tumubwire iki message yawe? Papa wabo kuko nshingiye ku byo yakoze we ububona ko nta n'icyo yantampa, mbese kuko umuntu ushaka kukwicaga urabona n'ibyo abakorera abana, ntekereza ko nta cyiza wabanyifuriza. Ariko nk'ubuyobozi bwadufatanyije, ubuyobozi nanjye nibwo nzagira naho se wabo we ntacyo nta n'icyo nakwirwa nkubwira ngo umubwire kuko ntacyo yamarira. Namwe murabona aho munsanze kuko ibintu birahari, narabivunikiye birahari, ariko kugira ngo n'abana nabo agire icyo abamarira ahubwo arakubita ngo nibasange nyine. Ubwo rero nta message nakwirwa ngo hano kandi ngo mushyire. Ikomeza mwihangane mama, ndabizi ubuyobozi bwacu buri maso cyane kureba ibibazo nk'ibi ngibi kandi baraza kubikemura vuba cyane. Murakoze Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane mama. Tugende tujye kureba uyu mwana ukuntu bamukomeretse, maze ibindi tuza kubimenya mu kanya gatoya. Mama murakoze cyane, bye bye. Yes, kwarimo kwicana gahunda zacu, twageze ku ishuri ariko umwarimu yatubwiye ko ntago biri bushoboke. Harya bimeze gute kibazo? Abanyeshuri bari mu gihano. Hari imirimo bagiye ngo gukoreshwa ku isambu ku bantu batishyuye. Ngo niho bagiye hashize umwanya bagiye. Ngo bimeze gute? Hari imirimo bagiye gukoreshwa abanyeshuri benshi, ntago n'uwanjye arimo wenyine. Ku bantu batishyuye nyine hari akazi bagiye kubakoresha. Kandi yavunitse yagiye gukora? Yagiye nyine muri uwo mubare w'abantu batishyuye. Urumva barahamagara, uwo bahamagaye asohoka agenda uko ambwiye. Nawe uri mu kigo yagiye mu gikundi cy'abandi banyeshuri batishyuye. Kuri yavunitse bahise bamujyana? Yego, bamuhamagaye nyine nawe yagiye mu bandi banyeshuri. Ubwo ntari bukore ariko yagiye. Ngo ni igihano kubera iki bamuhanye? Ntabwo aba ari ukubahana kuko baba bafite imirima. Nk'uko baba barangije gukora egisami, baba bafite imirima baragenda bakababagarisha amasaka cyangwa se ibishyimbo. Nyine ni nk'igihano cy'uko batarishyura. Ni nk'ishya rero ndaje kubabwira ati mugende mubwire ababyeyi banyu babaha amafaranga. None niba bakoresha iyo mirimo? Yego. Niba ikora iyo mirimo? Yego. Isimbuza ya mafaranga bagomba kwishyura? Ni nk'igihano cy'uko batishyuye abandi bishyuye. Yego. Hamagara umwarimu tutumve nawe ibyo yadusobanurira. Telefoni yawe iri he? Ngiyo. Muhamagare adusobanurire nawe atubwire uko bimeze. Sawa, nta kibazo. Yes, ikintu nje nashatse kumenya nuko ni gute umwana yakubiswe yavunitse bakamujyana mu gihano ngo ku banyeshuri batishyuye minerval, sibyo? Yego. Ntago bisobanutse, nabyo turaza kubikurikirana neza. Ariko aka kanya nifuzaga ko tubonana na papa wawe. Yego. Twamubona? Yego, twamubona. Twamubona? Yego. Ari he ubu ngubu? Ari mu rugo. Ari mu rugo? Yego. Injira mu modoka tugende. Yes, kubarimo gukurikirana BigTown TV. Kubarimo gukurikirana BigTown TV, reka tugende tushakishe papa we nawe adusobanurire kubera iki akubita abana, kubera iki azana abagore benshi cyane batandukanye, so bikabavanga nabo. Abo bagore ngo nibo baregwa gukubitisha abana. Ibi byose tugomba kubigeraho. Injiramo tugende. Let's go big towners. Ntabwo tujye turangiza gutyo, tugomba kugera hose tukamenya ikibazo kuduteye,
maze mwebwe n'abandi bose n'ubuyobozi bukaza kudufasha gukemura kino kibazo cy'uno muryango abana batatu mama wabo na papa wabo ese bimeze gute byose ni mu kanya gato and this is BigTown TV remember to subscribe and stay there kugira ngo ubashe gukurikirana neza maze nimba ufite icyo wafasha muri story cyangwa icyo wafasha mu muryango kugira ngo gahunda zabo zigende neza ndabizi ko mwebwe muri abanyabwenge cyane birazikukemuka nta nubwo biri butinde let's go my people